Twongeye kubaha ikaze bakunzi bacu umurongo Nyarwanda TV. Igitondo cyiza mwese, Imana ikomeze ibakunde, ibiteho, ibaho umugisha. Muri iki gitondo rero tuzinduwe no kubabwira inkuru ishyushye, ni inkuru ishyushye ivuga iby'urupfu rw'umujenerali yitwa, ubundi amazina ye nyayo yitwa Pacifique Ntawunguka, ariko bamuhimbaga Omega. Omega uwo rero yari umuyobozi mukuru wa FDLR. FDLR murayizi, ni umutwe ugizwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, cyangwa se abatarayikoze ariko bahuje nabo ingengabitekerezo ya jenoside yo kurimbura abatutsi no gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda bagashyiraho ubwabo, byanabakundira ubwo bashyizeho bukaba ari bwo bubafasha gukora indi jenoside. Umugabo Omega rero bivuga ko yaraye aguye mu mirwano M23 irimo irwana n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nkuko mubizi ni intambara imaze igihe, kugeza ubu ngubu bigaragara yuko yatangiye mu myaka ya 2022, ariko na mbere yigeze kubaho 2011 na Kangayiza kubihagaze 2013. Ibyo ngibyo ntabwo tubitindaho, abenshi mu bakunzi b'umurongo Nyarwanda TV barabizi. Intambara rero iri kubera mu bice bya Goma, mu bice bya Sake hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane nko mu byumweru bibiri bishize, iraremereye cyane ku buryo bivugwa ko n'uwo mujenerali witwa Ntawunguka yapfuye. Amakuru atangazwa avuga yuko uwo mugabo yaraye arasiwe mu kibaya cyahitwa Kibumba, ni hafi yahitwa Kibati mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni igihugu kinini nkuko mubizi, ariko igice kirimo intambara kimazemo igihe kirimo ibibazo ni igice cyo mu burasirazuba bwayo, ubwo ni hano za Goma, Bukavu, biriya bice byabo. Ariko uko bigaragara ngo yarashwe ntiyahitagwa aho ngaho, aza kuzira ibikomere. Icyo twababwira rero ko no mugabo witwa Omega yayiburaga FDLR nyuma yo gusimbura uwahoze yitwa General Mudacumura Sylvestre. Mudacumura Sylvestre nawe yarapfuye, yararashwe mu myaka nk'itatu cyangwa 4 ishize, arapfa. Omega nawe yapfuye. Gusa icyo tuvuga aha ngaha dukwiriye kumva nuko ibiri gutangazwa biratangazwa nabo ku ruhande rwa M23, bikandikwa n'ibinyamakuru bimwe na bimwe byo mu Rwanda, ariko FDLR ntago irabika umuyobozi wayo. Icyo ngicyo tuba tugomba nacyo kukivuga kugira ngo bidafatwa uruhande rumwe. Hari FDLR cyo itaravuga, wenda iraza kubikivuga nta wamenya, kandi koko niba umuyobozi wayo koko yapfuye ntabwo izabihisha igihe cyose, izageraho ibivuga. Ushobora kubivuga uyu munsi, ushobora kubivuga ejo, ushobora kubivuga mu cyumweru gitaha, ariko uko bimeze kose irabivuga. Tubasomeye rero ku bintu byanditswe na Bwiza. Hari ikinyamakuru cyo mu Rwanda cyitwa Bwiza, ariko bisubirwamo n'ibindi binyamakuru birimo n'Umuseke. Avuga yuko ayo makuru avuga yuko Ntawunguka Pacifique ari we wise General Omega muri FDLR yiciwe mu mirwano yaberaga mu burasirazuba bwa Kongo. Ikinyamakuru Bwiza kivuga yuko uwo mugabo yapfuye nyuma yuko ingabo zimurinda cyangwa se abasirikare bamurinda barasanye na M23 akaza gukomereka. Omega iby'urupfu rwe byamenyekanye mu ijoro ryo kuri uyu wa gatandatu, ubwo ni ukuvuga uwa gatandatu ushyira uyu munsi ku cyumweru mu masaha ya 6 z'ijoro. Bivugwa ko uruhande rwa M23 ruvuga ko rwarasiye General Omega muri cya kibaya twavugaga cya Kibumba, ariko bamurasa bombe. Bavuga yuko ngo bamurashe bombe. Ibyo ari byo byose abenshi mu badukurikirana bazi bombe icyo ari cyo. Bombe ni igisasu kiremereye kiba kigizwe n'ibintu biturika ku buryo aho kikubise bya bindi biturika bikwirakwira ahantu hose, bikaba byafata abari hafi aho bahegereye ndetse n'abari kure yaho ho mu ntambwe runaka. Gishobora kutakwicira aho ngaho ngo kigushwanyaguze, ariko ibikomere kigusigiye biba bigoye yuko wabikira. Kiragushwanyaguza, kenshi kiba gifite ibyuma bikeba, insinga, inzembe, kandi ubwo ibyo byose biba byaka umuriro, ku buryo rero uwo gikubise akenshi iyo kitamutsinze aho ngaho biba bigoye yuko yarokoka ahandi yagiriye kuvurizwa. Ngo yarashwe bombe. Iyo bombe kandi nk'uko Bwiza yabyanditse ivuga yuko ngo yahitanye abandi benshi mu bantu barindaga General Omega, abatapfuye barakomereka.
Imirwano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko tubivuga imaze igihe. Muribuka ko no mu minsi itambutse hari undi mujenerali wo mu ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo witwa Cirumwami nawe wapfuye yarashwe ku wa 4. Iby'urupfu rwe byatangiye kuvugwa ku wa 4 ariko biza kumenyekana ku wa 5 ushyira ku wa 6 nibwo mbese byeruwe bishyirwa ku mugaragaro yuko uwo mujenerali yapfuye mu buryo M23 ivuga yuko ari we wamurashe, ariko ndetse n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zarabyemeje biturutse no mu nama yakozwe na perezida w'iki gihugu Felix Tshisekedi. Yari inama y'umutekano yamuhuje n'abayobozi bakuru b'ingabo ndetse n'abapolisi, atangarizamo yuko koko generali Peter Cirumwami Nkuba yapfuye. Mu gupfa kwe rero ubwo nanone yapfuye nyuma yuko intambara yari ikomeye ahantu bita Sake ni ibice bituranye na Goma. Intambara ikaba yototera muri ibyo bice bya Goma. Hari ndetse n'abaturage bavuga bamwe bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batangiye guhunga bava mu bice bya Goma, ubwo ariko nabifite badashaka bitinyira bashaka gukiza amagara yabo. Burya iyo utunze byinshi ugomba no kubirinda, kandi kurinda byinshi ku mwanya wa mbere hazamo kwirinda wowe nyirabyo, kuko iyo upfuye nyine ubugiye ibyo wavunikiye ntacyo biba bikikumariye, bisigara biribwa n'abandi. Icyo ni kimwe. Ikindi kandi ubuvuga ngo n'abana n'abandi bose mu gihe nzaba nkiriho nzakomeza mbiteze imbere mbafashe. Barahungiye rero baza muri hano hirya i Rubavu, batura mu nzu bakodesha, abandi bajya mu mahoteli. Birashoboka ko hari n'abafite bene wabo bashakanye, kubera yuko burya iyo abantu baturanye nubwo haba harimo umupaka ariko birashoboka yuko abo hakurya bashobora gushakana n'abo hakuno. Ubwo rero bamwe bashobora kuba baragiye mu nzu za bene wabo cyangwa se kwa bene wabo kugira ngo babe bahari mu gihe bagitegereje uko ibintu bizagenda. Harimo n'abahunze bo mu miryango mpuzamahanga yakoreraga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, baje mu Rwanda bategereje yuko ibintu byakongera bigahosha bakaba basubira mu kazi bakoraga bari hakurya. Ibyo byose ni ukubitega amaso. Icyo rero twavuga kugeza ubu ngubu uretse urwo rupfu rwa Omega ruvugwa n'uruhande rumwe urundi rutararuvuga, ariko ni ibintu nabyo umuntu azakurikirana akareba ibyabyo. Ku rundi ruhande Perezida Macron w'Ubufaransa nawe arashaka kongera cyangwa se arashaka kuba umuhuza. Nanjye kuvuga ngo kongera kuba umuhuza kuko mu bihe byatambutse yigeze gusa naho nako sino gusa yigeze guhuza Perezida Kagame na mugenzi we Tshisekedi, barahura baraganira. Icyo gihe ntago tuzi ibyo baganiriye, ariko ibyo ari byo byose iyo uhuje abakuru b'ibihugu bibiri bishyamiranye niba ariko nabyita, icyo ubugamije akenshi biba ari ukubahuza kugira ngo umubano wabo niwongera gukomera ntawe uzagira icyo byungukiramo. Ubu rero inkuru yanditswe n'abantu bo kuri Igihe ivuga ko Perezida Macron ubwe yafashe telefone ahamagara buri mukuru w'igihugu, yaba Perezida Kagame yaba na Perezida Macron, arabaganiriza. Mu kubaganiriza birumvikana ko hari ibyo bavuganye bitari bugarukweho kuko tutabizi, ariko uko bimeze kose ntago babuze kugaruka ku bijyanye n'ibibazo biri kubera muri kariya gace. Iyo nkuru yabo nkuba Igihe bo bavuga yuko bayikesha ibiro by'umukuru w'igihugu cy'Ubufaransa, babyita Elysée. Ivuga ko ibiganiro byabaye na ejo ku wa 6 ku itariki 25, Perezida Macron agaragariza yaba Kagame yaba na Tshisekedi impungenge afite kubikomeje kubera mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, by'umwihariko mu nkengero z'umujyi wa Goma. Macron ngo yasabye M23 guhagarika imirimo na Murambabara guhagarika imirwano, agasubukurwa ibiganiro by'amahoro vuba bishoboka, ndetse yizeza ko yiteguye gutanga ubufasha kugira ngo ibyo biganiro bibe byakorwa bigire n'icyo bitanga. Leta ya Demokarasi ya Kongo ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku rundi ruhande, nubwo Macron avuga yuko yifuza yuko habaho ibiganiro, byo byose ibiganiro Macron yifuza n'ibyo urumva ntabwo yigeze ahamagara Bisimwa cyangwa ngo ahamagara undi muri M23. Yahamagaye Perezida Kagame, ahamagara na Tshisekedi, baraganira. Ariko dukurikije uko ibintu byari bimeze kugeza ubu ngubu, biragoye ko
byashoboka ko ibyo biganiro byaba M23 itagize ijambo ibihabwamo. Yanabivuze kenshi, ndetse no mu cyatumye ibiganiro bihagarara kugeza ubu ngubu harimo ko M23 yangiwe kujya mu biganiro i Rwanda muri Angola. Muri Angola byari byemeranyijwe yuko nayo ishobora gutumirwa ikaza ikohereza abayihagarariye bakabwira Tshisekedi imbona nkubone icyo bifuza yuko cyakorwa kugira ngo bagire uburenganzira mu gihugu cyabo, bityo barambika intwaro hasi bongere basubire mu buzima busanzwe nk'abaturage ba Kongo, bafatwa kimwe n'abandi baturage. Kuko akenshi icyo bo bavuga gituma barafashe n'intwaro si ikindi, nuko ngo badahabwa uburenganzira mu gihugu cyabo nk'uko abandi baturage bacyo bafatwa. Baravuga bati twebwe ntabwo dukunda intambara kuko tuzi ububi bwayo, icyo twifuza nuko tuba mu gihugu cyacu tukakibamo duhabwa uburenganzira nk'uko n'abandi bakirimo babayeho. Ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero bimwe ntabwo bubyumva, nta nubwo yewe n'ikimenyimenyi buvuga yuko ari bo barwana. DRC ivuga yuko u Rwanda ari rwo rwayiteye, ikavuga yuko M23 ari abantu bari aho ngaho bakoreshwa n'u Rwanda badafite mu by'ukuri ijambo bagakwiriye kuba bavugana n'ubutegetsi bw'i Kinshasa. Nubwo Roma kuravuga yuko azahuza izo mpande zombi, agahuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ntabwo tuzi niba mu byo ateganya kuzashyira ku meza kugira ngo abakuru b'ibihugu byombi babiganireho harimo na M23 yuko yakwicara ikaganirizwa. Biramutse bibaye birimo, yaba ari inkuru nziza kuri M23, ariko ndumva byaba bigoye ko ubutegetsi bw'i Kinshasa bubyemera. Biragoye. Perezida Tshisekedi ejo bundi aherutse kongera kwerurira amahanga, ndakeka hari n'ambasaderi w'Ubufaransa ya Kinshasa yari ahari, kuko icyo gihe abo yabwiraga barabahagarariye ibihugu byabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ko nta na rimwe mu buzima bishoboka ko azongera kuganira, azashobora na kuretse ngo azongera, ntibishoboka ko azaganira na M23. Ni indahiro yavuze. Wenda iby'abanyapolitike birahinduka bitewe n'aho iturufu iri birashoboka, ariko kugeza ubu ngubu biragoye kwemva yuko azabyemera yuko ariko bizagenda. Wenda birashoboka ko mu byo Macron azavuga yuko yatangamo ubufasha kugira ngo ibiganiro bibeho, kuko ubundi muri negociation z'amahoro hagomba no kurebwa ngo ninemera iki ndunguka iki, uriya we niyemere kiriya runguka iki, hanyuma umuhuza akareba hagati icyo ari buze gushyira ku meza kiri butume mwese buri wese yunguka akemera ibyo mugenzi we asaba. Niba rero azemera yuko niba hari icyo azereka ubutegetsi bw'i Kinshasa bukacyemera kugira ngo buganire na M23, ntabwo tukizi, wenda kirahari tuzabimenya byabaye, ariko biragoye kugeza ubu ngubu. Kugira ngo rero ibintu turebe n'ukuntu binaremereye, nuko n'uwahoze ari umuhuza mbere ya Macron, ni umunyafrika, ni umukuru w'igihugu nawe, ndetse igihugu ayobora ni igihugu kiri muri SADC ikaba umuryango w'ibihugu bya Afurika y'Amajyepfo bifatanya mu bukungu no mu kurindana, akayobora igihugu gituranye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi gikize cyitwa Angola. Joao Lourenço yahawe inshingano n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe kugira ngo abe umuhuza. Akazi yaragakoze, imyaka ibaye myinshi agakora. Hari ibyo bagiye bemeranyaho, ndetse akoherezereza ubutumwa Perezida Kagame, ejo akabwoherereza Tshisekedi. Buri wese akaba afite ubutumwa bukubiye mu byo umuhuza yifuza. Habaye inama nyinshi cyane, zimwe zakozwe na baminisitiri b'ububanyi n'amahanga, izindi zikorwa n'abashinzwe iperereza rya gisirikare, haba ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, haba ku ruhande rw'u Rwanda, haba no ku ruhande rwa Angola. Buri uko bahuye hari ibyo baganiraga kugira ngo babyumvikaneho, ndetse byarangira hakabaho gufata imyanzuro izanaherwaho mu nama izakurikira.
akenshi nyuma yaho buri ruhande rusubiriye iwabo mu rugo, wasangaga rumwe ruvuga ngo urundi ntirwakurikije ibyari mu masezerano yavuzweho mbere. Bamwe bati tuva hariya twemeranyije ibi, mwagera hariya ntimubikore. Abandi nabo bakavuga gutyo. Mu buhuza bwa Lorenco birumvikana yuko ashobora kuba agerageza kwibutsa buri ruhande ibikubiye mu byo rwari rwemeye. Ariko aho biherukira ku itariki 15 z'ukwezi kwa 12 umwaka ushize, hari mu inama yari buhuze Perezida Kagame na mugenzi we wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi, yari bubere i Rwanda. Ikaba inama yari iyiza kuba birashoboka ko ariyo yari buze mu by'ukuri kurangiza iki kibazo. Ariko ku munota wa nyuma u Rwanda ntago rwagiyeyo, rutanga impamvu yuko ingingo yuko M23 yari bube yatumiwe muri iyo nama itakurikijwe. Mbere yuko Perezida Kagame ajyayo kuri uwo munsi nyirizina ku itariki 15 ukuboza no kwa 12, hari habanje Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda witwa Olivier Nduhungirehe. Birumvikana ntago abakuru b'ibihugu bahita bahura, ba Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga batarahura kugira ngo bagire ibyo bashyira ku meza bategure bazaha abakuru b'ibihugu kugira ngo abari bo babiganiraho. Ahagiriyeyo rero ngo bamaze amasaha hafi 9, we na mugenzi we Kayikwamba Wagner uyobora ububanyi n'amahanga bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hari ibyo bataremeranyeho, bari bajya impaka z'uburyo M23 yakwemererwa kuzaza mu biganiro, ariko birangira itemerewe nande? Itemerewe n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bigenze gutyo rero icyakurikiyeho niki? Icyakurikiyeho nuko raporo yageze i Kigali ivuga yuko iyo ngingo yanzwe n'ubutegetsi bwa DRC, ihanzwe kandi imbere bari bayemeye kugira ngo izaba ariyo ibingingo nyamukuru mu biganiro bizabaho. Mu gitondo rero abantu bategereza yuko Perezida Kagame yajyayo, ntiyajyayo. Nyuma haza gusohoka itangazo risobanura impamvu yatumye atajyayo. Nyuma haje kubaho inama zindi zisanzwe, rumva ntabwo buryo inama zabura. Ariko icyo nashaka kuvuga nuko Perezida Kagame nyuma yaho yaje gukoresha ikiganiro n'abanyamakuru. Ntabwo ari kera n'ejo bundi, ndumva nta byumweru 3 birashira. Asobanura impamvu mu by'ukuri zatumye atajyayo. Asobanura ko nta mpamvu yo kujya ahantu by'umuhango, byo kwifotoza ngo abantu babone yuko umuntu yagiye ahantu nta kintu kiri buvemo gifatika. Avuga ko niba abantu bari bemeranyije ibintu hanyuma ku munota wa nyuma bigahinduka, nta mpamvu yari afite n'imwe yo kujya i Rwanda, kujya muri iyo nama. Ati n'ubundi gihe cyose u Rwanda rwatumiwe mu nama nk'izo rwaritabiriye, nta na rimwe rwigeze rusuzugura ahantu rwatumiwe. Ariko niba tujyayo tugasanga ibyo twari twaremeranyijeho bihindutse ku munota wa nyuma, cyangwa se ntibinahindutse ahubwo bigumye kwa kundi kandi twari twaremeranyije yuko bizahinduka hakagira ikivamo gifatika, nta mpamvu yo kujya ahantu byo kuhajya gusa nk'umuhango. Ubwo icyo kiba kirarangiye. Ubuhuza bwa Lorenco mu by'ukuri kugeza ubu ngubu naho ngaho umuntu yavuga yuko bwahagarariye. Birashoboka yuko ibindi byaba bikiganirwa, kubera yuko mu bubanyi n'amahanga ibintu byose biba bigishoboka iyo abantu bagihari bashobora kuganira. Icyo ngicyo abantu bajya banakizirikana. Nta mwanzi w'ibihe byose w'iteka ryose ubaho, nta n'inshuti y'iteka ryose ibaho, cyane cyane mu mibanire y'ibihugu. Ikiba gihari nuko abantu igihe cyose baba bashobora kuganira. Iyo hakiri ubushake bw'ibiganiro ibintu byose biba bishoboka. Ariko rero mu gihe bikimeze gutyo, ibya Lorenco reka tube tuvuze yuko ari aho ngaho biri. Nubwo acishamo akavuga yuko intambara atari izakemura ibintu, ariko mu by'ukuri nawe byaramugoye kuvuga yuko amasasu atazongera kuvuga mu gihe cyose azaba akiri umuhuza. Iyo ntambara avuga
na n'ubu iracyakomeje ndetse irimo irahitana abantu. Niba wenda urupfu rwa General Omega ari rwo ruri buze gutuma ibintu biba byiza, ntawamenya wenda ashobora kuba apfuye, bishobora gutuma hari FDR ishobora kugira ukundi kuntu icika intege, ariko nanone mwibuke yuko FDR atari umuntu. FDR ni ingengabitekerezo, ni ibitekerezo. Mu gihe cyose bikiri muri bari abantu barongera bashyireho undi Omega cyangwa undi wari we wese, cyane cyane yuko ntawe ukora wenyine, burya bafite n'abandi bakorana. Ikindi nuko kuba Macron ashaka kuza kuba umuhuza, nacyo kirerekana ko mu by'ukuri Lorenzo wenda ntabwo sinkeka yuko Macron azaza ngo atangire kuri zero. Hari raporo Lorenzo azamuha cyangwa se banafatanye, nabyo byaba byiza kurushaho. Buri wese yunganira undi, barebe ukuntu bagorora ibintu ku buryo icyavamo cyaba ari ikintu kinini wenda umwe atageze ariko bashobora kugeraho baramutse bafatanyije. Ni inkuru nziza, amahoro aramutse agarutse, abanyarwanda n'abakongomani bakongera bakagenderanira, bakabana amahoro, bakungurana ibitekerezo, amafaranga akinjira, ibyo twoherezayo bikiyongera, kuko nkeka yuko ari cyo gihugu cya mbere muri Afurika twoherereza ibintu byinshi, niba atari icya kabiri nyuma ya Uganda. Ariko nanone nabo bafite byinshi bakura iwacu, ni abaturanyi. Burya mu by'ukuri baba bagomba kubana mu mahoro, nubwo bagira ibyo bapfa, ariko kuko ntawe uzimura undi. Ibyo ari byo byose, icyiza nuko bagomba kubana mu mahoro. Ikibazo cya M23 na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero nuko gihagaze kugeza ubu kuri iki cyumweru, kigiye kwinjirwamo n'Ubufaransa. Turebe niba Macron ibyananiye abandi we ari bubishobore, ariko mwibuke ko nawe afite ibibazo mu gihugu cye. Nawe iwe hariyo ibindi bibazo, wenda ugafite uko azabigenza ntawamenya, kuko ntagakora wenyine, afite presidence akajya na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. Ariko icyo twavugaga kuri iki cyumweru nuko ari uko nguko ibintu biramutse. General Omega biravuga yuko yapfuye. Umwami yarapfuye ejo bundi. Macron aje gufasha. Ikindi nari nibagiye kubabwira nuko hari abasirikare ba Malawi ngo 3 baherutse kurasirwa hariya muri ibyo bice, kubera yuko bari muri SADC. Ingabo za SADC ziri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni za Malawi, ni za Tanzania, ni za Afurika y'Epfo. Amashusho ejo bundi nahoze mbona ku mbuga nkoranyambaga yerekanaga ibifaru bimwe na bimwe bya UN biri gushya. Sinzi niba ari uyu munsi cyangwa ari aya kera, kuko burya biba bisaba kwitonda. Si ubwa mbere ibifaru byabihiriye muri DRC, hari igihe abantu bashobora kugarura amashusho ya kera bayita ko ari ay'ubu. Bisaba kwitonda. Uko bimeze kose ni ibintu turi bwitondere, tugakomeza gucungira hafi. Ndabashimiye rero, ndabashimiye kandi rwose muri ab'agaciro. Mujye mukomeza mwumve ibiganiro tubagezaho. Abashobora kutwandikira babikore, harahagenewe komenti, batwungura ibitekerezo. Komenti nicyo ziba zimaze. Ushobora kuduhita uruti hano hari ukuntu kabacitsa ko mwavuze siko mwari buvugaka, cyangwa se mukatwungura ibindi bitekerezo by'ibyo mubona twarushaho kunoza. Turanabasaba atarakora subscription kubikora, mukore subscribe, mwandike, tubisome, ikiganiro mukirebe cyose, mugisangize inshuti n'abavandimwe, mukigeze kure, kiri mu Kinyarwanda cyumvikana. Ntago nyamvuga Ikinyarwanda kivanzemo na zandimi ku buryo umuntu abyumva akagira ngo ni Ikinyarwanda kivanze n'Icyongereza n'Igifaransa bigakora ururimi rumwe. Oya, ni Ikinyarwanda cyumvikana. Ucyumve, ugisangiza abandi, urabugize neza. Mugire icyumweru cyiza rero, inshuti z'Umurongo Nyarwanda TV. Nakagaruka, turacyari kumwe.